Kandi nsoma ijambo ry'Imana, mbe nsoma ijambo ry'Imana. Nzajya mbatuburira, mbabwira ko Mwuka Wera ahamagara. Bigenda gusohora. Kubana Kristo mu itanura. Nye Pastor Fremo nawe akantu bazajya bakongeraho. Yohana kuva tworoherane umugore n'umugabo, tworoherane umugore n'umugabo. Tworoherane umugore n'umugabo, abantu tukabana tworoheranye uko biba bimeze. Niko mbona. Mumeze? Muraho, muraho. Mumeze mute? Mukozi w'Imana Fremo, pastor. Mwicara hano ku kano kantu. Icara hano, ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye, ariko njye rwose ndumva byanze tu. Byanze gute se mu? Byanze, byanze pe. Tubwire, tubwire, tubwire. Njye rwose maze imyaka 20 mu itorero tu. Nawe urabibona kandi. 20. None do umugore yananiye tu. Si bya bindi navugaga by'imperuka igiye Byanze, kuza? byanze. Nibyo navugaga. Ubundi imperuka igiye kuza, sibyo? Eh. None bwo igiye kuza, abagore bagiye gutangira bigira indaya, bananira abagabo babo. Nuko nta hantu nuko uzajya rwose. usanga umugore mukaryama mu buriri nako nyine umugore mu buriri bukarangira, ubwo biba byanze. Hari igihe umugore agutera utuntu tw'udushinge n'inzara ziba ziteka mu biryo, utagira ngo ni hehe babikora gusa. Njye Pastor Fremo rero nakubwira, uri kumva? Njye nakubwira ibyo nabonye. Noneho kugira ngo uguhanurire ibigiye kuza, umugore wawe uyu munsi yagiye he? Yagiye gusambana. Noneho kugira ngo umufate, njyewe bahita Pastor Fremo, wowe urabanza uture amaturo ubundi. Ko ndamwica nimufata? Oya, uretse gusamara, ese uramwica gute? Njyewe ndi umukozi w'Imana, Imana iba yamuntu. Ubu ngubu ahantu ari ndahazi, kuko njye ndi umukozi w'Imana. Noneho utagira ngo ibyo mubwira mbabikura mu mutwe. Muri Zaburi haranditswe ngo igihe kizagera umugore wishakiye agusuzugura, aguca inyuma, aguca inyuma kuko wamwishakiye, agutegeke yitwara uko ashatse. None ubwo ngubwo urumva atari byo? Wowe ikintu ugiye gukora, njyewe banyita Pastor Frere, wa mupasiteri waturutse mu Bushinwa twaganiriye ubushize. Narakumvise rwose. Njyewe buriya ndi umuhanuzi, njyewe ndi umukozi w'Imana, ndabwiriza abantu bagafashwa. Noneho ni ukuvuga ngo we nsigira amaturo, ubundi uze kuzana n'umugore wawe, muze mbasengere, urebe ngo ndamuhanurira ibyaha byose akabashiraho, akasigara yera ngo de. Vugisha ukuri. Ndavugisha ukuri, kuko njyewe banyita Pastor Fremo, njyewe ndi umukozi w'Imana. None ubwo Dore iki ndaguha ngaho ubwo. Iki cyigisho bama 5. Yose? Ano ariko urayatura Imana, ntabwo ari njyewe uraba yatoriye. Ariko urama 5. Hano haranditswe ngo aribyo nakubwiraga. Wowe banza uture ayo maturo, ubu ugenda uzane uwo mugore wawe, hanyuma nimuza nkabasengera, ibyaha byose tuzabirondora ku murongo, tubanze tubahanagure n'ibyaha bibanze bishiremo. Akira rwose, pastor. Ese wari wayatsinze? Nari nayatsimbye ngo rwose byarancanze rega. Okay, noneho wowe genda uzane n'umugore wawe, ubundi ibindi ndabyitaho. Sawa, nari murakoze. Ntabwo mbaherekeza. Sawa, nari. Ntabwo mbaherekeza rwose. Ndayariye, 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 Pastor Filime, ndayariye, ndayariye. Mbibutsa ko utarakanda subscribe kuri Filimoni Comedian warasigaye. Kanda subscribe, ukore share, like, comment, ubundi dukomeze turye isi. Ntabwo uzabasha kubona Pastor Filimo ewana ahangaha ari kudutwikira n'ubusambo bwe. Ni umutubuzi wa danger wakamejeje. Kanda subscribe, ubundi dukomeze turye isi wana.